Anita we, nangwa nawe uransuye, nubwo unshubije mu gahinda, ukanyibutsa ibya pilot byarangiye. Ariko mwana, uranakoze pe, naho abandi nta n'umwe uranangeraho. Uwawe n'uwawe koko. Si ukuri kwivugisha. Ivugishije se mvugane nande? Reka ntuheranwe n'ako gahinda. Ntabwo kazanashira. Gusa amaherezo ubona ari ayahe nukomeza kubaho ngaho? Bariya abantu wagira ngo banamuroze, birirwaga bamwirukankaho, bamvugirizaho induru ngo nimubahe, nimubahe. Ni Imana yashatse kwisubiza ibyayo. Aho uzi ko uri gutaka utyo uganya uriya pilot we, reba imyaka afite, bapfuye nta kana. Nyine ni ukutihangana, sinakora iki? Aho biceceka nyine, witurize, turebe ko ariko wa mugani n'igihe cyari kigeze pe. Sibyo yandi kukubwira ngo tanga imbabazi, tanga imbabazi, tanga imbabazi. None yapfa utarazitanga. Kumva imitsi yose iri kubabara, niba ari uko narize cyane. Reka, wayarize. Umutwe ntabwo mfashe. Ese Murisa we, Murisa burakara, uratekereza Murisa, Bill Gates birangiye apfuye azi ko ari musaza we bavukana. So tuzamureke, tumuhishe, tuzamubwire, dore kose nyine we byumvikane ko amuhaye imbabazi. Mazima yose baziye umuntu, umwana igihe yapfiriye kuva ejo bataragera n'aha, ko mushiki we arahavuyeyo kabyara ntameze nk'uriya. Anita? Mugome. Avuye aha. Hey, cyage nagiye yahise agera hano Anita. Akora mushiki we nabonye aba neza pe, ni ukuri wagira ntavukana na uriya musaza we. Ko no kuva akiri Wagira umwana. ntavukana na pilot pe pe. Afite urukundo, agira umutima mwiza. Uri urebye no kugira ngo atere intambwe no ku ni mushiki we abigiyemo kugira ngo bimwumvishe aze gusaba imbabazi mushiki we. Ubwenge buke, ariko urebye no mushiki we kuva na kera akiri na mutoya nagiye yumvaga neza. Nongera agiye. Ntagende. Ikinshimishije ni ko apfuye yarabatijwe, ubwami bw'ijuru arabutaha muto, yabutashyemo rwose. Nanjye navuye hirya kwa Simoni namubuze, nsanze hakinze, nsanze wa mukobwa we undi hamwe na Simoni, numva nyine mba niturije utyo. Akundi. Ubwo reka ndi kumva najya no kuryama. Bajya yuko kuba nta mbaraga we, ingingo zose zacitse. Ntibyabura mugore mwiza. Komera, komera. Muraho? Muraho. Muraho neza, makuru? Muraho Simo. Muraho, muraho. Muraho. Muraho, karibu. Sorry. Yeah, mukomere. Awi. Mukomere. Turaho. Isi niko bimeze. Mwaramutse se mwebwe? Awe, twaramutse. Mvuye hirya iwanyu nakubuze nye, nje kureba ngo ndi hamwe nawe, numva nduhutse, ujya unganiriza ukanyubaka umutima. Erega Jean Marie, twese niyo nzira, niyo nzira. Ariko rero tugaruke, uyu mwana rwamukubiranije pe, iminsi 3. Cyangwa bamuroza ahari, none se? Ngabe, Ngabe. Kukumva. Ngabe. Karara. Njye nabuze ikintu navuga pe. Nabuze ikintu navuga. Mbere na mbere mbanje kugusaba imbabazi ibyo nagukoreye pe, ndi kwicuza. Baziguhaye. Twihangane twembi rero, ndi kumva duhuje n'ibibazo. Ntabyo duhuje. Nanjye wapfushije umwana wanjye se naruhanye, wowe ukaba utaramuvumukanye. Oya Ngabi, wivuga gutyo. Mbese tubihuje dute? Murabihuje kuko Kuva mutwita akaba yarabaye umusore, ibyo namutakajeho cyangwa ko yamvunnye hari ikibazo yari afite. Ibyo mubyihorere nyabuna. Mubireke ariko Ngabi, murabihuje bituma mubihuje. None se iyo umuntu amaze gutanga imbabazi nta bindi bintu biba bigikurikiye? Hama ikindi, warambwiye uti je naramurekuriye, naramubabariye. Si ibyo se? Kandi message yamugezeho, kandi pe ntacyo atakoze erega, nuko. Simon, Ngabi, mubireke. impamvu nanze kuza kukureba ni isoni nari mfite, ariko umwana yapfuye, ndavuga ati ntago nareka no kujya mu kiriyo, ntago byashoboka pe. Umbabare, unyihangane, Waragutoranyije. umbabarire ibyo nagukoreye. Nakubabariye ese n'ubundi waduteranyije ko agiye. Hasi ni wababariye. Ndabikora ukumbwira nabi, nanjye mfite agahinda, biragenda bite? Wababariye. Ni ukuri Wababariye, birumvikana rero. Ntugire kubura utari kubivugaho. Oya, arabyumva, nta n'umuntu mukuru Ntagire se. kubura umwana ngo ashake no kwiteranya. Ngabe ntunyongerere ibibazo pe. Oya se, oya, ihangane Ngabire we, ihangane se. Erega nubwo biri uko, ubuzima burakomeje, kandi yego umwana niwe bigaragara ko yabahuza, ariko ubucuti buracariho. Abana bawe n'abana ba Payiroti Jean Marie ni mwene wabo na Payiroti pe. Rwose ibyo bintu ntimukabigarukeho, kandi ijambo riteba mu kanwa rigacika inkonda. Byabaye byarabaye. Dukomeze umubano n'ubundi Cyane rwose. Nta kundi twabigenza. Umwana naramwihakanye, ariko naje kumwemera. Nawe niba warampaye imbabazi uzikuye ku mutima, Imana izabiguhembere. Amen. Ariko wimbwira ngo mfatanye n'agahinda mfite, ngo umbwire ngo ni uwawe, ubwo se ko namwihakanye ntabwo wari uzi ko ari uwanjye? Nose Jean Marie we yari ari kumurera azi ko ari uwe? Ega mwa bantu mu byo si byo gusubiramo, mubireke ahubwo. Ibanga iyo rimaze kurenga iry'abantu batatu ntabwo riba rikibaye ibanga, ahubwo Mureke abantu batazana hano bagasanga nicyo hari kiganiro ikintu kiri aha ngaha kandi ari ikintu kibanga. Ese ubundi Jean Marie ntibyashika Mulisa akamenya yuko umwana yari uwa Payiroti, ho uzabigenza gute? Nanjye nibyo usanze ndi kubwira Ngabire. Mulisa burazi ko yabuze musaza we, buriya yahise ajya kwa nyirasenge, niyo ari ntabwo ashaka kuba aha ngaha. Ngaho. Yewe. Kwa Mukomere. nyirasenge. Mukomere. Yego, Anita we. Yo. Ngwino, karibu. Yego. Payiro, wari waje ngaha, siko naje kukuraba nkakubura, naje kuraba ndakubura, ngenda no kwa Simoni ndakubura. Icara wa muntu we, icara. Waramutse kandi. Waramutseho Ngabi. Ni ibibazo wabonye ubyuka se? Jewe Wari nabonye wananiwe no kubyuka. Ega nari namye ngaha, nari namye hano. Hano wahageze? Naje. Ese ko ari we nshuti mfite? Nuko nyine nari namye ngaha, nazindutse nza mu gitondo nsanga Ngabire ari hano, yewe yari yanatwawe n'agatiro, hanyuma Agatiro. nsubira nja ku isoko. Simba nsinziriye, mba ndi gutekereza umwana wanjye. Tugire twitegura abahuruye rero, abahuruye n'ubundi mu kanya bagiye kuza, turebe ukuntu twakwitegura abahuruye pe. Inshuti zanjye zose kuri fone nafunze na telefone, sinshaka no kuyitaba. Oya, wari kuyifungura ukababwira. Byananiye. Ngabi, weho ujye ubitaba basi, urabishobora si wowe? Jean Marie. Karame. Iki kintu rero twari ko Umwanya wo turavuga kuvugira kuri telefone mfite. cya Murisa, Ni ibibazo. nacyo gishobora gucika ikindi kibazo. Umwana namenya yuko umwana batavukana yavuga ari uwa Payiroti, icyo kizoba ikindi kibazo. Ahubwo ikintu ngiye gukora, bahanure kandi ndanabagira inama. Burya mu ijoro nagitekerejeho, ndashaka yuko, dore bagiye kuja muri vacances. Uri kumva ngabi? Umwana umurungike kwa nyirasenge, kwa Anita. Ntaco. Uri kumva? Umumuzani wa azi wanje. Umwana agende apase vacances, yisanzura, abanza ibitekerezo bya musaza we banze bihere, Bihwame. kugira ngo noneho ubushuti bukomeze, akomeze kubona yuko hariho ubushuti bwimbitse hagati yanyu na Bill Gates na Anita, kuko ndabizi, ndahamya gushidikanya neza yuko umwana azoba ari mu gihirahiro. Nibyo. Umushaka ngo tuzamubwire. Uko Oya. bizagenda kose azabimenya. Wewe azobimenya Ariko gake. azobimenye nyuma. Ariko Wenda azabimenye azabimenye nyuma. nyuma, Umutima we waramaze kwitegura, yaramaze kumenya ngo aba bantu ni inshuti zanjye za hafi, inshuti z'umuryango. Ndabizi akunda Pilot. Aha twarahuye, arambwira uko asa nkaho agomba kumbaza ikintu ngo Pilot afana namwe. Ndambwiye nti ni inshuti ya so byimbitse pe magara. Rero umwana reka muze mumutegure, ariko muze mumutegure yaravuye kwa nyirasenge Anita. Reka afate ko ari nka nyirasenge. Oya, ni nyirasenge Nigiye n'ubundi. cyane. Noneho Pilot nambwiye ntujya ni nka so wanyu, so barakuranye. Noneho umwana hazogera igihe umubwira uti rero nyamara mwana wanje ibintu bimeze uko, ariko umutima utagira nte. Utakira ibindi bintu muri kino kibanza, muri uno mwanya ufise Cyane ubu ibindi mu bintu. biceceke, mu bihore. Njyewe rero n'agahinda kari kunjyana n'ibitotsi, sinzi ahantu ibitotsi niba ari. So wajya kuryama. Birumvikana. Oya, agiye kuryama naho acaja. Sengabi, muri njye nawe ninde uri bubwire undi ngo yihangane ko umwana tumusangiye, nubwo ntamureze buriya? Ibyo twavuze mu byihorere mwana. Ibyo nimubyihorere, ibyo nimubyihorere, byabaye byabaye. Ihangane, njye Ntacyo kukwihangana. duhindura, urumva? Arega njye Nico mfite n'ikindi kibazo. Iki kibazo nubwo muri kukibona kibaye, hari n'ikindi kibazo mfite cyihariye, cyihariye pe. Simo si ukizi muganga si yanshweshurije akambwira ati no kongera ntabwo uzongera kubyara. Urumva hageze wari ukizi, ntabwo muganga ampaye igisubizo turi kumwe, ntabwo byibuka. Ndabizi, ndabizi. Jean Marie. None Noneho dore nshingiye ngiye kuri ico gusaza kibazo uyu nta mugabo mwana avuze. mfite, ni ukuri Urumva, kw'Imana. Sa. Nshingiye kuri iki kintu uyu Pilot avuze, Ego. ni byiza yuko umwana yegera umuryango wanyu. None niwo nari mfite Ndavuga muri- aragiye. Jewe nabimubwiye na nyina nabimubwiye. Cyane. Ibi bintu ahubwo reka dukomeze dukomerezeho, reka Murisa abe muri ibyo bibanza byose, sibyo? Mwari muzi ko uriya mwana buriya ari ikinege kuri njyewe? Kuri njye ari ikinege, murabyemera? None ko igihe kigiye batakigarukanaga, Payiroti, ko igihe cakujanye ga mwana wa Imfura yanjye mama. Sha, imfura yanjye. Ko igihe cakujanye, ko igihemu gikomere kwinovora. Ariko nubwo agiye, ntabwo nzi ikintu kimwishe. Ese ko kimenya? Ntubitebeko kuko nta nico bikimaze. Ntabwo ubizi, ni urusaku rwanyu. Ntubitebeko. Iwe mumaze mumwirukankaho, munyirukaho, munyirukaho ngo umwana, umwana se mwabwira mwari. Burya icyo umuntu asanze nicaba. Icyo ukunda burya ntabwo ukibona, narabibonye pe. Kayo. Namukundaga mu bantu sinahoraga mbikubwira. Wabimbwira ariko. None aragiye. Wabimbwira ariko Ntabwo byari iriya sura izamva mu maso pe. Wabimbwira ariko Ntabwo naho bizashoboka. wabimbwira ryari ijambo ryarenze Gabi we, nta ku rw'ibi. n'urwandusha n'agahinda, nta n'urwandusha agahinda, si n'uburyarya. Wakura musaza wawe hano nkamubwira nabi. Nawe nyine arabyumva kandi arabizi ko na jewe jenyine na jewe umutima wanje nkaba uri kura Noneho reka njye nkubwize ukuri, reka n'agahinda nkareke nkubwize Nawe nyine ukuri. arabyumva. Reka nkubwize Arabyumva n'umuntu w'umugabo. Nta gahinda Ihangane, ufite, agahinda ihangane. gafite uyu wamureze ari uruhinja, akaba yarabaye Agahinda umusore. ntikica akagira mubi. Gafite umugabo wanjye wankuye ku nzira aho wari wanjugunye ntwite, ukanjugunya ku muryango, niwe ugafite. Ngabi, Nta gahinda ufite. Mbabarira mukunzi wanje, mbabarira mwene mama, wihangane. Urumva nta Ibyo gahinda byose ntacyo ntamubwiye, ntacyo ntamubwiye, ntacyo ntamwibukije. So uriya mwana mugiye kumukurikiza Niwe iyo miserero, ayo magambo, ibyo. None se Uyu arabura uyu ariko kuvuga, arabigarukana kandi ari we yabiteye ibyo byose. Ari mu biki nyine? Uyu arabura kuvuga, bari gutangira kuvuga. Ahubwo Tubyihorere, Jean Marie, Simon karame. Ujye iwawe ukinovora intuntu. Ba Nikodemu wababwiye? Ntababwiye, nta batabizi. Shamarara muri aramumaze. Rero ibyo nangira abagore ni iki? Kwa muganga. Niba wamubabariye, niho muri- niba wamubabariye, Yigarura nawe rero. mubabariye. Yigarura ngo nta gahinda mfite. Ariko nkawe urumva ari mu biki, ari mu biki Nose ko urumva ariko aradutera ingorane, ko aratubabaza kenshi ku mutima. Waramwihakanye, umukurikizaho amagambo, ntiwanamukurikirana, ntiwakora ikintu na kimwe nk'umubyeyi. Ego urababaye, ariko ntibikenewe ko utwereka umubabaro ufise. Ihangane. Se umushika wari karagu. Nagenda aryame njye aho naryamye ku muhanda, nabaze jamara aho Ihangane. yankuye. Ihangane. Rero ngenda batanga nigendere, nimukomeza rwaserera, mureke umuntu atuze. Ryama. Atuze. Tuza, tuza, nanjye natuje. Payiro nicyo twaganiye tuzanane no kwibuka. Ngabi, ndicuza ni ukuri pe, ndicuza, uzambabarire ni ukuri kw'Imana. Kanze njye kureba akantu tube turi gusoma. Ahubwo Jean Marie, hari ikintu, ibintu biratunganije bikenewe byose kugira ngo Abashyitsi nta kibazo ko gusoma karahari, ahubwo twagira ntimwicarire aho ngaho, kanze nkarebe. Reka ndababwire, reka nze ngufashe Jean Marie, ariko ibi biganiro ntimusubire kubivuga, sibyo? Uwabizanye n'abantu aho bumushira, nawe nagenda ndera ahandi hantu aruhukira. Oya. Ntabandanya tubariza umutima. Jean Marie, Aho urabona twicaye, urabona twicaye mu munezero. Wajya kumfatira akamoto. Oya. Urabona twicaye mu munezero. Ngwino dusangire akantu. Ntabwo nk'ibyo uri kurazana n'ibiki Ngo mu dusangire bantu. akantu. Ntabwo ngashobora, mugende, njyewe ubwo nshaka kuryama. Ngwino, oya, nta cyangane. Ese uje kuryama kwa Jean Marie? Oya. Manirwa. Zacitse ndabizi, zacitse ndabizi, ngerageje kuraba aho umaze iminsi, ariko Ani, reka turaje. Awuwa. Aw, man. Ego. Muranditse aho ntazohanagura n'ukuri.